ikaze hano kuri Panda TV Rwanda. Twarabibabwiye, twarabibasezeranyije ko buri munsi tuzajya tubagezaho amakuru ajyanye n'imikino n'imyidagaduro. Uyu munsi rero, uyu munsi tujye kuganira ku bintu bigiye bitandukanye biri kuvugwa update. Ese ni ibiki bigezweho? Rayon Sport yamanuye umwataka mushya bamwita Aziza Basane aturuka muri Cameroon. Uwo bita umukinnyi wiri Isombe Onana agenda atanga ubuhamya avuga ati uwo mukinnyi mwamanuye muri Rayon Sport uyu nguyu ni mubi cyane ngenda mwiziye ni umunyakameroni wabiciye bigacika hariya rwose arazwe cyane ati niba mwabashije kumumanura uyu nguyu arabakorera ibirenze aho ni muri Rayon mu kanya tujya kureba mu myitozo uyu mukinnyi mbese akinate mubona iki kiganiro kigiyeho rwose twagikoze mbere yuko tujya mu nzove nikigeraho mumenye ko twagikoze mbere yo kujya mu nzove uwo bita Aziz Basane bamwakira nimugoroba uwo bita uyu wa Sylvestre agenda akabya cyane avuga ati uyu nguyu azabamara nubwo bavuga ngo ni mugufi ngo ni na mugufi uyu nguyu arabereka cyane uyu ni mubi cyane bamwita Aziz Basane ese noneho muri APR imeze bite polisi yatwaye igikombe cya Super Cup kiruta ibindi ibyo nibyo tugiye kuganiraho polisi iserebura cyane ivuga ati nubundi kera hose muvuga ko arimwe mushoboye natwe twaje mwavuga ngo ni ikipe ebyiri zishoboye mu Rwanda zitwara championa zitwara ibikombe polisi nayo yaje muyitegure muyitege nyuma ya Rayon Sport yafashaga cyangwa se yazaga igatwara igikombe na polisi yaje APR nayo bari kurira abafana bavuga bati mwaravuze ngo mwaraguze kuki abo bakinnyi mwaguze badakinishwa umutoza yabura buri iki kubera iki uyu Darkonovic wa APR umutoza wa APR atabakinisha kubera iki atabakinisha nibyo bari kugenda bibabaza ibyo nibyo tuje kuganiraho ubundi abafana bagishorongi bajya mu nzove kwirebera imyitozo tubibutsa ko APR irajya mu mikino nyafrika na polisi muri kino cyumweru kiri imbere abafana batangiye kwigurira amatike bashaka guherekeza APR muri Tanzania aho izajya gukina na Azamu ese Rayon Sport champion iratangirira kurinde kwa gatandatu taha rwose Rayon Sport irabikina na Marine kuri Stade de Kigali mwa APR kuri Pele Stadium iyo ni Rayon Sport murabizi ko iyo Marine igigorana ariko hane Kigali izabumva izumva bitanu ngo birajyamo abareyo bakaniye bavuga ati iyo Marine yahereye kera yirya kera abakinnyi baraje twazanye n'uwo bita Aziz Basane abafana mwihangane muze kwirebera imyitozo Marine izarya byinshi ibyo nibyo tugiye kugenda tubaganirizaho hano kuri Panda TV Rwanda narabibabwiye ngo ngenda hababereye umunsi ku wundi mbakubita update mukanya turaba turi mu nzove ibyo nibyo tujye kubagenda tubaganiriraho iminota 10 dutize iminota 10 ntago tujya tuyirenza hano kuri Panda TV Rwanda ubundi utere comment like ubundi urebe neza ko wakoze sub ukoze mu rutoki rwabi rw'igikumwe rwaba musumba zose rwaba mukubita ukoko ubundi turebe ko twakwizamukira dukurikira ibiganiro bya buri munsi hano kuri Panda TV Rwanda reka tuze tuyarambura mukanya aha ni kuri Panda TV Rwanda date ziba zigezweho rero uyu munsi abantu muri kujya mu nzove abizi ko rwose imyitozo ya Rayon Sport ni saha y'isaa 9 kubwo yatangiye gukora kabiri mu gitondo ibiri gukora ibijyanye na physique kujya muri gym amasaha y'umugoroba noneho bagajya gutusha kuri baro kujya gukora kuri baro uyu munsi rero bakereye rutayizamu umunyakameroni bamwita Aziz Basane no mwataka waje muri Rayon rwose twagiye tubabwira kenshi turabwira ati Rayon Sport nubwo iri gukora ariko coach Robertinho cyangwa se umutoza Robertinho yasabye ubusatirizi abataka babizi nuko uvuga uwo bita Farenganye yaya garagaye ko tamwishimiye n'uwo bita Nathaniel Iga ariko Farenganye yarangije gusinyira Rayon Sport uwo bita Diagne abo ngabo Diagne ni myugariro aba abuze ibitego kujya mu izamu n'imyugariro wa Rayon Sport nawe yarangije gusinya Diagne n'uyu Farenganye uwo bita Nathaniel Iga
uyu nguyu niwe tutaramenye ibye ariko nawe turava mu nzove tubimenye cyo nababwira cyo nuko mwajya mu nzove bibiri ntagara amafaranga menshi nawe wayatanga ukajya kureba imyitozo ya Rayon Sports uyu mwataka mushya gose no kinyi ukora amapiriri akora uduki akora utuntu twicanga agenda acenga utuntu twinshi cyane uyu nguyu bazamwumva bayihuta cyane arashota gutera amakufura arabizi za penalite uyu nguyu ntajya husha umuhamya wa mbere twababwira uwo bita Leandele Onana Isombe niwe watanze ubuhamya aravuga ati uyu myaka mironi mwamuzanye mu Rwanda uyu nguyu abakinnyi bazahura na Rayon cyangwa ikipe zazihanganye na Rayon zizamwumva uyu ni umukinnyi uzi gukina uzi kwataka aca ku ruhande asatira ariko ni umuhanga cyane azajya bakubita amasantere yewe icyo bita abataka cyangwa se baba finisher bo bazinanirirwa kuko arabizi cyane bamwita Aziza Basane atoroka mu gihugu cya Cameroon ayawe wa Elisombe Onana uyu nguyu rero nawe yaje bamwakiye mu ijoro ryakeye rwose bamuhikaze muri Rayon Sports bamuhikaze mu Rwanda muri champion baramubaza ati se urumva uzitwara gute ni igiki wabwira abareyo abariye arababwira ati njyewe nimbona umwanya wo kujya mu kibuga igihe nzagira mu kibuga ntago njya mvuga ibintu byinshi ibyanjye ibikorwa birivugira ningira amahirwe yo kujya mu kibuga cyangwa se ngeze mu kibuga igihe nzaba nkigezemo ibyanjye bazabibona kuko njye birivugira ntago ari ngombwa yuko njyaho ngo nitake nitake oya ibyanjye bizivugira Rayon Sports nta kindi nje kuyikinira kandi nzayikorera byinshi baramubaza se warangije gusinya ntago ndarangiza gusinya nibyo njemo nje gusinyira Rayon Sports wamwita Aziza Basane n'umwataka mushya waje muri Rayon Sports ibyo nibyo twagenda tubabwira ku uyu mwataka mushya umwamunye wa Siri Sylvestre agenda kabiri zavuga ati uyu nguyu bazamwumva uyu nguyu abaganga bagende bashake inkingo n'ibindi byose inshinge nyinshi zo kuzatera abakinnyi n'abadefenseri bazaba bahuye n'ibibazo za Rwa Faisal n'ahandi agenda havuga aravuga ati uyu nguyu azabereka ko adakina za kipe zindi bazamwumva rero abantu bari kujya mu nzove mushake kibiri n'ibihumbi bibiri rwose ukareba imyitozo ya Rayon Sports mu nzove ibihumbi bibiri rwose mukanya rwose nanjye niho ndi kwerekeza ariko navuze ati reka mbanze mbatemo kino kiganiro abari buze kukibona mu masaha imyitozo iri kuba nuko nagikoze mbere yo kujyayo abandi twerekeze kuri Rayon twirebere mu nzove kuri score twirebere imyitozo ikindi ikipe ya polisi ku munsi wo kuwa gatandatu yatwaye igikombe cya Super Cup igikombe kiruta ibindi igikombe yishimiye cyane bamuhajiri baraserebura baravuga ati njyewe niyamaga abafana ba peri bavuga ngo ndashaje umuntu ushaje ntagakina gutya imyaka 30 n'abafite 40 barakina njyewe ku myaka yanjye 30 ntago nshaje ibyo abafana bagenda bavuga ngo muhajiri urashaje nibyo nashakaga kubabwira mbabwira ati birivugira ibyo nakoze birivugira ibyo nkura birivugira twatwaye igikombe kiruta ibindi twatwaye ibindi bikombe byinshi bitandukanye twatwaye cy'amahoro dutwaye ibikombe bitatu mu uyu mwaka bikinirwa mu Rwanda rero kuba tutaratwaye shampiyona ariko twatwaye Super Cup igikombe kiruta ibindi bagenda bavuga bati bikomanga ku gatuza bavuga ati ya kipe yarazinaniye twayitsinze ariyo APR nayo abafana nabo ntibishimye baravuga bati uriya mutoza rwose wapi ntago Darkonovic ntago ari kuduha ibyo twakagombye kuba tubona muri APR twazanye abakinnyi bagiye batandukanye twagiye tugura abakinnyi banahenze cyane tuhatanira n'izindi kipe zibashaka kubera icyo atabakinisha Darkonovic wapi ari gukinisha abakanyarwanda ari gukinisha abana b'abanyarwanda kandi babavuyeho bavuga bati tugiye gushaka abakinnyi bafite experience bazi iki bikombe cyo amatsinda avuze niyo mpamvu tugiye gushaka abakinnyi nk'aba ngaba bagiye baturuka muri za Cameroon muri za Senegal bafite experience y'imikino nyafrika
bavuga ati mu Rwanda legacy twarayubatse twaramenyekanye twatwaye ibikombe ariko se kubera iki noneho hanze tutagenda ngo dukine dutware ibikombe tugere mu matsinda nk'izindi kipe zigenda zibikora nk'izo za Rayo zabikoze kubera iki natwe tutagenda ngo tugere mu matsinda ibyo nibyo bazaniye aba bakinnyi bo bagiye babahenda cyane cyane bo ku mugabane wa Afrika baba mamadudusi mamadusi muramuzi cyane ni umukinnyi rwose wagiye bari gukina Kagame Cup akora ibintu bitandukanye kubera iki noneho ngo atari kumukinisha kubera iki atari gukinisha abakinnyi bagiye batandukanye APR yagigura ikakinisha abanyarwanda bari basanzwe ariko nabo batakiri kuhamya bagiye bavuga ba Gilbert wapi nta kintu bari gukina bagenda bavuga ba Yunus bati wapi muri defense byaranze kubera iki ngari gukinisha abo bakinnyi abo baguze nta bakinishi rero uwo bita Dakonovic umutoza wa APR abafana ntibamwiyumvamo na gake baravuga ati ari uwagiye ari n'uyu bose ntacyo batandukaniyeho bose bagira ubwoba ni abanyabwoba kubera iki atari kubakinisha atazafata ikipe iyari gukinisha ikinishe muri Tanzania kuri azamu azamu ni mutsinda returaje gukina mu Rwanda bari bwabashyiramo bataramenyeranye ti imikino idafite ikivuze niyo ukinisha abakinnyi ugira ngo babone kubera iki noneho bo atarabakinisha nibyo bari kugenda bashinja Dakonovic wa APR ibyo nibyo biri kugenda bivugwa muri APR na polisi yatwaye igikombe cya Super Coupe icyo nabwira abareyo bagiye muri stade kuri stade Nzove ubundi birebere umukinnyi bamwita Aziza Basane numwataka umunya Cameroon uca ku mpande asatira nibyo twagenda tubabwira ubundi ku myitozo twirebere imyitozo ya Rayon Sports mukanya ibyo nibyo twagenda tubabwira makuru ni updates twagenda gatubagezaho nge ndi Panda cyangwa SP ubundi iyi ni Panda TV Rwanda.